Iragira koko ibijuma bibiri koko. Oya, ariko byari byinshi, ubwo urabiriye. Ibijuma bibiri nasuzamo. Ntabwo urabiriye. Mvuye ku mushike, nzana inkwi, numva nsanga ntaka imwino zisubira aho ngaho koko ibintu byawe. Komera cyane. Oya, ntabwo turiho, ntabwo turiho, ntabwo turiho. Komera turoroshe. Ntabwo turiho, ntabwo turiho, ntabwo turiho. Ibi byenda birananiye, ibi byenda birananiye. Nibyo byari bituzanye ho. Bagize bati Rero batwibiye telefone. Bande? Bande, bande, bande. Bande? Bande. Oya, oya. Byari. Dore iki nicyo gisambo cya Yewe, iki. Iki? Gufasha, uzajya. Ariko rero aba ni abana banjye, aba ni abana banjye, aba ni abana banjye. Mureka ntabwo muko Kababyina. si uko muko murabashaka. Eh. Ubwo ni mu bye babibye iki, byagenze Iyo bite? batwibye telefone. Ishabeke yari mu mvura, niho nibaga nje, ntanibaga kuza uwo muri kumbesha. None telefone wajanye nini wayijanye? Telefone ivuye he? Ako sha, wowe ngo phone bayijanye? Yayijanye kandi. Aza kandi we ubwo bajanye phone yanjye? Oya, bajanye phone yanjye. Afande, muri kumbesha je mwabonye. Bajya bavanga iby'imana ngo igasiba ibikabye njye ndangana nako niko. Oya, ntabwo twabyemera, ntabwo twabyemera. Salama. Sha, wakuba kuvuga phone bayijanye. Iki? Bayijanye.